zikujyaho bakabantu benshi zikorana bajya bakunshimira none ndore ratangiye kwigira oya ariko se nk'ibyubuzana nibi ibihe kandi nkumva ngo icyo bagushimira ngo nibijyanye no ubigisha mu buriri iki basurumva tatengenze kuri bo nkafata buryohe wanjye inyubahiro yindi itari yanjye imurimo iri mu cyubahiro cye urumva mamasharire mana ngo kajya kabura zikuru nabigenza mbese ubwafuzi kajya kabura batwihanganire yego wabigenza nyamara buneruye nibwo aha dore ko kandi ni serious dore uko byagenda ahubwo nabwira uwo mugabo ubu muri abanza urangize yego wenda kuri wuncenshe simukorera neza uzi ko abagore hari igihe baca abagabo babo inyuma kuko wunceye bidakorwa neza ariko se mama sharire njye nzi ko utari marayika nyuma yo kumufatira mu cyuho yasambanye yego nyuma narushaho kumwereka urukundo ruguta rwa rundi rwa mbere nkakuba hafi usibye wenda reka nanabivuge usibye kubona umuntu ngo yasimbutse ngo yirutse ngo yavunitse ubundi nk'abantu wenda usibye imana imana niyo ibasha kureba ibintu ikamenya n'impamvu yabyo yego cyangwa se na nyirabyo byabayeho ariko nkatwe turi hano inyuma ya kamera umuntu yasimbutse igihuha yaravuye gusambana kuki mu mitima yacu hahita hazamo ngo basambanye naho babonye nkanjye mama sharire naho babonye irimo kuko njye sinje kurenganura sabe sinje no kumurenganya turabashuhuje abakunzi ba mama Charlene nizere ko mumeze neza nizere ko umwami abarinze natwe turaho tumeze bon turabashuhuje rero abari mu gihugu cy'u Rwanda ahantu hatandukanye abo mu bihugu by'abaturanyi abari muri Amerika ruguru ni yepfo abari muri Europe muri Asia muri Australia turabashuhuje by'umwihariko babashuti banjye ntago mperutse kubasuhuza turasuhuza abasirikare abapolisi abarimu ndetse n'abaganga turabashuhuje cyane hanyuma nabibonye uyu munsi natumiye buryohe TV hejuru mu kirere kandi yubahwe umutima mwabibonye rero ko nabazaniye buryohe na buryohe kazi aricyo bitwaye uvuga papa buryohe na mama buryohe papa buryohe na mama buryohe twabatumiye kuri mama Charlene baje kudusura turabakiriye mu izina rya Yesu natwe abakunzi ba mama Charlene turabakiriye mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo nanjye ndabasuhuje mu mwami Yesu abakunzi ba mama Charlene kandi nzi ko muri n'abakunzi ba buryohe TV turabakunda cyane hanyuma se murabibwiye se birarangiye icyo birahagije wagira ngo tuvuge akabariro se nibyo batuzi aha ni kuri mama Charlene muravuga ibyo nababwiye ntabwo uyu munsi muri bunyobore bamenyereye kuntegeka ngo abayoborwa n'umwuka wera nibo bana b'impamvu uratubwiye mbese nta kundi mwabibwira icyo gihe tugomba kubibwira ibyo batuziho oya kandi batuziho iki batuziho iki kwigisha ibijyanye n'ingo zubatse by'umwihariko akabariro tukabagira inama aho byanze bikagenda neza ibyo bintu muri kuvuga ngaho tugarukira aho ngaho ko si uyu munsi wabaye iki twabibwiye ako mama Charlene uzi kujya kubaka abantu benshi uzi ko abantu bajya bakunshimira none ndore ratangiye kwigira oya ariko se nk'ibyubuzana nibi ibihe kandi nkumva ngo icyo bagushimira ngo nibijyanye no ubigisha mu buriri iki basurumva tatengenze kuri bo namwe nabahatumiye impamvu nabatumiye nuko nzi ko ibyo muvuga nibyo nubwo nta wajya kuri kamera ngo abyerure ko mumufitiye umumaro ndabizi ko bajya badusanga mu gikari namwe babasanga mu gikari akandi nta n'icyo bitwaye hanyuma hari akabazo k'amatsiko papa buryohe nashakaga kubabaza ubundi mufite abana bangahe 5 5 yego umukuru angana gute 18 yego
cumi n'umunani wa mukobwa se uriya mukuru mukuru impamvu ntangiriye ahangaha kuba muri abantu babanye mukira abasore n'inkumi niko nibwira twari bato cyane kuko narongoye uyu mfite 22 sawa nari muto yego impamvu mbanje kuvuga mufite umwana abana bangahe kurangana gute ibibazo ndi bubabaze ahangaha biri butugirire umumaro uko murabidusubiza neza biragira n'abandi umumaro hanyuma icyambere nuko tubishimiye kuri mama Charlene natwe turabishimiye abakunzi ba mama Charlene yego hanyuma ikibazo wenda cyambere shaka kubabaza nashakaga kubabaza ngo nuruhe ruhare yego mumaze iminsi mubona ibintu biri kuba ntago byabaye ku muntu umwe ntago ariko ni benshi hanyuma ikindi mbona nuko bishobora gukomeza kuko biri kugabura biri gutanga mukati yego biri kuzamo amafaranga kandi igihe tugezemo umuntu ashobora no kukwica akaguca n'umutwe ariko akayabona cyane niyo mpamvu nashakaga kubabaza ngo uruhare uruhare rwa sosiyete noneho sosiyete yaha turi gukorera muri iki kibuga ya showbiz yego mu gusenya umuryango nuruhe ndashaka kubanza kukibaza papa buryoshye ubundi mu Rwanda habagaho kirasira mbere yego hari ibintu bitagombaga kujya ku karubanda tureke n'umuntu wafashe wenda ubuzima bw'umuntu runaka akabushyira ku karubanda noneho hasigaye hariho na nyirubwito bwe wumva hisigeze cyangwa wumva u Rwanda rugeze ko ngiye kuvuga ibiva mu gihugu cyacu tubona n'amaso kumva n'amaso yacu bigezaho na nyirubwite tureke wenda ngo n'undi mushyize hanze bigezeho na nyirubwite afata inzira akajya kuri bose babireba nk'iyi akavuga ubuzima bwe bwa bundi bw'indani urakavuge ibintu byubaka abantu uvuga amateka yawe ariko ari byari byubaka abantu yego ariko no asigaza kinjira no na bimwe biteye isoni indani ubu niho isigeze noneho kibaza uti iyi si cyangwa u Rwanda turimo ruraganaye turi guha iki abana bacu abadeye bacu batureze neza mbere baba bawe baba bacu baba nabawe wowe urimo tureba batureze neza mbere ariko uko isi igenda mbese iterambere uko rigenda riza kugenda nahamya ko iyo internet itaza aya mahano ntago aba hari ubwo tuvuge ko ababyeyi bari abakera abo nta kigenda sange duhari ntabwo wadufata icyitegererezo none ntabwo ari twese bo masharire ntabwo ari twese ntimugire ngo abantu bo ariko ukurikije uburere bwariho mbere mama sharire butandukanye no bw'iki gihe yego ariko nuko byari bimeze mbere bitandukanye n'iki gihe kigiye turi mu iterambere turi muri vizio iri terambere bivuze ko ari ribi ridufasha byiza ridufasha byinshi pe tugatera imbere ariko bamwe turi kuryifashisha turumva iby'umuryango yego turi kuryifashisha mu gusenya umuryango ngende kuvuga ngo uruhare rw'abacu ndeka mvuge abantu bari gukorera kuri izi social media uruhare rwabo mu gusenya umuryango ni uruhe uruhare rwabo mu gusenya uruhare rwacu natwe twishyiremo mu gusenya umuryango nuko tuzana iby'umuryango tukabizana kuri social media muri showbiz kandi ari ibintu byagombye kurangirizwa mu gikari bivuze ngo twebwe dufite uruhare rukomeye mbisubiremo mu gusenya umuryango kubera ko kantu mvuze ko kuzana bya bindi byarangiriraga ikambere yego tukabizana hano ku karubanda ngo ni showbiz ngo ni iki urumva rero ko noneho harimo n'ikindi kintu ngo ni inzara abantu ngo barashonje ngo bakeneye amafaranga ariko inzara ku buryo wakwikora mu nda koko
ubundi mama Charlene tutaratindaho wowe ntara nakubaza urumva wowe ntara kubaza none uranzibije iki kibazo cyakubaze ngo ni mama Charlene uravuze ngo ni nzara oya niko mbyumba kuko inzara nta utarashonje ni ibivugwa n'ubundi yego ubuse ko twebwe twashonje yego nje ne buryohe wanje tukarara no hanze n'ubu haracya abantu bagishonje urumva yego ko tutavuze ngo tujye muri kwandavura muri ibyo ngibyo nuko iryo terambere ryari ritaraza buriya kiriya gihe ntabwo internet yari ihari izi cana zari zuzuye izi cana nizirorere ariko hari ubundi buryo ushobora kwandavuramwo yego ariko ntibigaragara kunceche hanyuma ari kugaragara ukazanira n'umugabo hari uwabwate kunceche ntibyari kugaragara ngo muhe miliyoni turi kurara hanze urumva ngo buzi batwirukanye muntu twakodeshaga urayimuhaye suko harimo indangagaciro yewe imana yanyihereye umugabo umwe rukumbi nikundira nawe gusa njye ntabambwiraga ngo ngende nabo bampe kunceca ok mureke noneho dukomeze nibarize rafikiyango buryohe uramutse papa buryohe bazanye videwo imeze nk'iriya njyewe ariko njyewe buramvugisha njyewe mvugisha ukore abantu banjye murabizi mbaza ndagusa uramutse uyibonye ntaka uramutse uyibonye kandi tuvugisha ukuri uramutse uyibonye ni ukuri n'ubundi njyewe uri umubyeyi uzi impamvu oya ndi umugore we yego njyana mu mugore we yego uzi impamvu mbikubajije impamvu mbikubajije ni uko ibi bintu biri gukorerwa aha no mu buzima busanzwe hari abagore birirwa bashyira abagabo amakuru y'abagore babo cyangwa bagashyira amakuru abagabo babo mbese umugabo wawe namubonye hano umugore wawe namubonye hano wenda tubivuge muri rusange kugira ngo n'abantu babimenye wabyifatamo gute cyangwa se ikindi cya kabiri umuntu akwiye kubyifatamo gute njyewe rero mfashe sheri wanjye nkamufatira muri kariya gahegeni mana yo muri kariya gahegeni uri muri ansebye mufatiye mariyoti afazari wabamesheje icyubahiro ariko mu mikingo mu duhegeni ugenda wibyigabyigugwa ugwa bakavuga ati dore wa mugabo we ngo uriya dore ukuntu agenda asodoka agenda agwa gutya gutya wabigenze ute nyine uzi igihe yamufatiyemo yego si buriya nagukoresha iki ariko ufatiye muri yako bantu kivuga wa ufatiye muri kariya gahegeni uransebeje unsebereje abana unsebereje mbese n'umuryango nimba nakubwira ngo oya tubwira aha hari icyo wakora nyine ikintu nakora umutima nama wawe njye ikintu nakora ntago twatandukana ngo mubwire ngo genda ariko namubwira nti rero njyewe ntayo nazongera kuguha pe wajya wifatira icyumba cyawe ukaryamamo kuko n'ubundi uba ugiye kunsuzugura unsize aho utambwiye ngo byananiye nikosore urumva ukajya kunsuzuguza ukajya kumugaragara sinakwirukana ariko ntiwamwirukana nyangwa uba ufite ubushobozi bwo kumwirukana ariko mba nabufite aba yamwawe hariya yanakwirukana kuko mwese urugo ni urwanyu ariko wafata icyumba cyawe nanjye ngafata icyanjye kandi ntuzogere no kunkotorora kuko cya cyubahiro naguhaga bamaze kugira ariko agiye muri hoteli ho ntacyo wakwihangana noneho agiye ariho bamufatiye ahantu heza hatansebye urumva nka Mariyoti bavuga ati yenda napfa gucikiriza nkavuga ni yenda bamufatiye ahantu hiyubashye ariko ashabagore bamufatiye ahantu hiyubashye ntatuza nkicecekeye ariko yagera mu rugo ni nubwo basi bagufatiye ahantu hazima ariko njye nawe n'ubundi byarangiye fata akumba kanjye kawe nanjye fata kanjye muri make ubwo ni ugutandukana kuko ntago njyewe nakongera njye sinkunda agasuzuguro ariko buriya ufashe nanjye umbaze uko nabyitwaramo mbonye sinkunda agasuzuguro ari macinya n'imana yo mu ijuru irabizi umfashe wimbaze ngaho tubwire nawe wabigenza gute mushari wanjye ntuvuze uburyo wabigenza wowe ni ukuri da njyewe n'imana irabizi njyewe ndabarahiye ndamutse mfashe buryohe wanjye mvugisha ukuri
Yego arakuvugisha njye na nakumubonyemo kuko nawe ibyo wavuze nabikubonyemo utaranabivuga ngiye kuvuga ibindimo yego nge ndamutse mfasha ikigabo cyangwa umusore cyangwa uwo ari we wese yego yewe noneho sinokumva nka mubona inyubahiro iri mu cyubahiro nkabyibonera telefone yihorere hari ikibazo se reka tuyigabanye si mu rugo se hari ugira ikibazo komeza uvuge nkafata buryohe wanjye inyubahiro yindi itari yanjye imurimo iri mu cyubahiro cye urumva mamasharire ntago kajya kabura ukuntu nabigenza mbese ubwavuzi kajya kabura batwihanganire yego wabigenza nyamara ubuneruye nibwo dore ko kandi ni siriyasi dore uko byagenda ahubwo nabwira uwo mugabo ubu muri abanza urangize yego urabizi abantu bafatiwe muri da game urabizi wajya guhita wenda afata abantu bafatiwemo bahita bamera nk'ibigo ntago yakorangiza nawe wikabye njye nababwira nti yaba umugore wanjye yaba uwo mugabo umusambane musanganye avuga ati rwose mutuze ni nk'aho waba umuturishije iyi mutuze niba mutaranarangiza ndagiye ndaba ndi hano ubundi murangize nta kibazo nyuma yabyo nafata umugore wanjye tukagira tukajya mu rugo yego tukagirana ikiganiro hagati ya kandi gituje yego rata apana bya bindi byaba mbari bambore ngo nzanye ndahiro varesi papi ngo BTN ngo nzanye ribu ngo abandi imihini abandi biterwa n'urucyo umutwa wahisa ngo mbonye kamera ngo mbonye ibimenyetso ngo arabikizwa n'iki ngo kamera nyine ubwo mbanzanye intuze BTN akaza bakaza bagakoramo nyine ntabigenza gutya mfata umugore wanjye nkagenda no mu rugo kugirana ikiganiro kubera ko ushobora gusanga umugore wanjye kunca inyuma intandaro ari njyewe ari akageso uretse nyine umva ijambo wari wowe urifite pe ufite gusanga intandaro yo kugira ngo anca inyuma wenda muhuza ku nkeke ari akageso urumva wenda akanirwa kwihangana akabona umuntu uhora amubwira neza yego wenda kuri wunshenshe simukorera neza uziko abagore hari igihe baca abagabo babo inyuma kuko wunceye bidakorwa neza ariko se mama Charlene njye nzi ko utari marayika nzi ko uri umubyeyi wunceye urayizi kuko uri bavuga wunceye ukiri ngaho atuza wabyaye uravuga ibintu byiza urumva ubwo yari mvuga atari igihe nabamutumira wenyine hari igihe nabamuhoza ku nkeke ntawamenya hari igihe wuceye mvuze yaba idakorwa neza nko tukujyana ikiganiro nkubwira ati umugore wanjye nkunda umugore wanjye mwiza biraba bitewe n'iki yego noneho nawe akamfasha akambuhukira akambwiza ariko nimba ufite uwo mutima uzi ko ariko wabaye urema ni njyewe noneho aravuze ngo arakageso ari akageso ni ko abwiye yego ngo noneho ibyo byose wunceye uyikora neza ibintu byose ubikora utamaze ku nkeke buri kantu kose ugakora neza ari akageso kanjye wabona ari indwara yawe icyo gihe nk'umugabo we wamufasha kwivuza umukunda yego ngomba kugufasha iyo ya ngeso ukayivaho noneho reka nanjye nkwibarize noneho mu gihe byagiye ku karubanda abantu bose babibonye wowe wibaza nturi umunyamakuru aha ariko murimo kunyima ijambo kandi twararihawe njye namaze kubabwira ntahuruza abantu byabaye mu bwiru ni njye nawe n'umusambane we tukaba turizi ni abandi mureke dusoza aha hantu aha buretse oke noneho reka nkubwire sheri twumvikane uzakora ikiganiro cyawe ubaze hano ni kuri mama Charlene street of life ya noneho nange wantumiye ubizi ntabwo nari nzi kuri nivuze rigeza babarira utatu ntibagirwa ndaguha umwanya harigaragaje reka nze nkubwire njye si ndi umunyamakuru uri gufatanya ikiganiro kugira ngo twubake kandi ibintu reka nkubwire ibintu uvuze hatabuze na kimwe nta nubwo abeshye kandi bimurimo nawe kandi ibyo wavuze sheri igihe wari ko ni ijana kurimo oya ariko hari ahantu ugiye atabanje kunsubiza
ako muri kahavuze hunze ko twumva ryabagiye kubaka abantu hunze ko amubabari sibyo hunze ko amujyanye mu rugo akamuturisha ikibazo bakakiganiraho umugabo wenda akanamubabarira ako si ubwo sheri nitugera muri cya gikorwa ugikeneye ukeneye wunceje bizagenda gute nzake mbohoka nkuko nabohokaga mbere ese uzongera kungirira peti nimba aho hantu nange ndi buhamusubize nubwo ndi kubaza ukuri kandi tugomba kureba impande zose kandi rwose urakoze icyabere tugomba gukora nari kwemeye ubusasha ngo ungere unasome kabisa reka ncuruhure buri kintu cya mbere nakora nyuma yuko biriya byamaze guhita namuhaye imbabazi koko ibyo abashije ni ikintu gikomeye ucece kongera kuyikora nk'umugore n'umugabo buriya ntapfunwe nibyo uzi igihe bye bitagenda neza kwanza ikintu cya mbere nakora ni ukubanza ya minsi bagenda harya yo gupimisha umuntu kugira ngo arebe ko atanduriyemo igihe muba mutakoresheje kondomu urumva nako rero ni impungenge nako ni akantu kuko hari igihe baba batakoresheje kondomu hanyuma akamwanduza indwara mama shereyo ntabwo biba byoroshye uretse yego niba hari iminsi yagenwe ngo kugira ngo urebe ko ubwandu bwa sida bugaragara mu minsi runaka nategereza iyo minsi yego sibyo hanyuma nkamupimisha indwara zose hanyuma nasanga ari sawa ubwo tujye nkashimira imana umunyarwanda arasenga ibuye ryagaragaye ntiribari kiba abaye ndagira ngo mite nshyira hahandi ubajije ngo ya wuceke yagenda neza dore igihe itagenda neza sibyo bamashaje dore igihe itagenda neza n'igihe naba namubabariye bya nyirarureshwa yego rata ariko burya urimo urabyumva ntabwo kajya kabura ariko namubabariye nyabyo byambuye ku mutima kumwe imana ibivuga kuri bibiliya itwigisha byamvuye ku mutima namubabariye ni ukuri wucence najya nyikora neza keka ari wowe ugifite ipfunwe ashobora no kuvuga nawe ukavuga ati n'ubundi yamenyereye kujya kubita ahubwo muzi icyo kintu reka nze nkubwire uko biri kose abafite uburwayi bw'uko wamufashe cyane uzi ikintu ukora ni ukumushyira mu bitaro by'urukundo kandi nkubwije ukuri nibyo kugira ngo umugarure ku murongo biba bigoye ukuntu bitaza urukundo yamuha n'uburyo amureba n'ibihe bagirana n'uko babanye bishobora kumurwaza akagaruka kuko kumuta no kugira gute ntabwo aricyo gisubizo ahubwo ngewe aho nyuma yo kumufatira mu cyuho yasambanye yego nyuma narushaho kumwereka urukundo rutarwarundi rwa mbere nkakuba hafi yego kugira ngo ndebe ko utakongera kuncika kuko naba namaze kumenya nibyo impamvu yatumye nyamara ibi bintu nibyo naho kuvuga ngo ucece yagenda nabi harwaye bayagitwaye iyo nyihorayo ndetse hari icyo bayagitwaye harwaye bayagitwaye iyo nyihorayo ndimo ndakubaza harwaye bayagitwaye sha umva gye uragenda bagahinga bagahinga umva gye kukubabarira ngo nongere nkugirira peti sha byava kure singiye kukubwira ariko byaza tujye tubwiza abantu kuri tureke no kubabeshya ngiye kukubabarira ngo nongere nkugirire peti okay impamvu oya impamvu twemera ko wamubabarira tuzi abagore nange ndabazi zumwe si babiri ubu twa twica heno tubitse ibintu byinshi cyane hari abantu batubwira agahinda mufatanye n'umukozi sibyo atubona ubwa gatatu ibi ngibi biri kuba gutya nuko hari ibyaje ku karubanda mu ngo z'abantu harimo ibintu byinshi namufatanye na murumuna wanjye noneho byanyabye ariko apana ibi ngibi mubona videwo ngo niho avuye kandi mutigeze munafata ibyo twarabihaze mukiyemo bivugira no kuri kamera yego noneho rero muri rusange ni ibintu bisanzwe biriho imitima y'abantu ntago ari imwe wa muntu wananiwe kubyihanganira ntago ndi bumuvere kuko n'umutima we urakoze cyane ariko nanone tubyemere ko kurwaza umuntu oya ntago nakurwaza umuntu mukuru z'ubwenge mu bwenge bwawe n'imbaraga zawe nkeya hari abandi babishoboye ntago ari imbaraga nke ndashaka no kuntu nabibakuramo iyo mbimenya sinari kugusha muri iki kiganiro kumvangira ahubwo ngewe bereka abantu bazaza bavuga ko ari igihe avugishije ukuri ni gute umuntu uzi ubwenge uzi ibyo akora wihagurutsa mu rugo ntawe umuhagurukije ariwe wifatiye gahunda akavuga ngo ngiye guhura n'umugore utari uwanjye
ubwo ni gute waza umbwira ubusa kandi mugahegera none se bibaye gutyo nta mugabo nta numugore baba bakiri kumwe mu nzu baba ari bake nka buryo nyoya papa buryohe na mama buryohe noneho mureke hano wenda tuharenge ari ahantu ushaka handi twinjira uko biri kose hano mu bintu bigaragara kuba ntago igisubiza ari uko gufatira umuntu mu cyuho cy'uko yasambanya akaguca inyuma ari ukumuhururiza nicyo twashakaga kumuhururiza niyandaga gaciro yavuye mu bantu mbonye ndabonye amakuru ndayafite nzajya muri divorce uwo si umuti kwabonye ko hari n'ubundi buryo utamuhururiza hanyuma kandi niba ingibi buryohe afite avuze nabyo birumvikana abantu ntibihangana kimwe ariko dore icyo ushaka noneho kuvuga muri aka kanya ese ibintu byamaze kuba byanarangiye nta kindi cyo gukora muri sosiyete iyi turiho iyi mihanda ni gute dushobora gufata bimwe byabaye tukaba twatangirira hafi aha kugira ngo umuntu azane wenda video cyangwa akore ikintu hanyuma buryohe afata itafari kuri rwa rugo akureho amatafari mama Charlene agenda akureho amabati cano runaka igenda ikureho inzugi cano runaka yondi ikureho amadirishya ese nta kindi kintu twakora nk'abantu bakurikiranwa n'abantu benshi mu gihe haba hatangiye gusenyuka urugo muri buri buryo nta rundi ruhare twagira rwo kuba twakubaka ahubwo tutagiye kugenda dufata ya nzu noneho ngo dufate ni n'amafuni n'amapiki ngo duhirike nta kindi kintu twakora ngo twubake dore uruhare twakora rero nyuma ya rwa rugo twagiye dusenya bimwe twashenye bimwe twamaze gusenya umwe avana iryo tafari wa mugani undi ngufu uruzirugi undi dirishya iki aho twanyuze turusenya ni naho tugomba kuza tugatangira ibiganiro twongera kubaka rwa rugo twanyuze kuri kamera turusenya twongere tuze kuri kamera turwubake amagambo aturanga noneho atandukanye n'ariya ya mbere ngewe rero ukuntu mbyumva atandukanye n'ariya ya mbere ntago ari twe dukwiye kugira uruhare mu kurwubaka mbere na nyiri kosa ataraza ngo abe ari we uheraho ari ngiye kuhagera ariko nibyo byamuhamye koko ko ari byo ariko se buriya kuza kuri kamera buriya nibyo nabo niyo bitamuhama yaza akavuga ati ibi bintu ugiye bari kumvugaho uzi ko aje akivugira inkuru yahita inarangira ariko niyo ariko kubera ko ataza ngo ati ngo bandaze no kuri kamera no kujya ahantu akandika oya ibyo kwandika wibitukangi n'undi wese yakwandika ese ubundi mufashe gatoya mufashe gatoya ubundi usibye wenderekana nanabivuge usibye kubona umuntu ngo yasimbutse ngo yirutse ngo yavunitse ubundi nk'abantu wenda usibye imana niyo ibasha kureba ibintu ikamenya n'impamvu yabyo yego cyangwa se na nyirabyo byabayeho ariko nkatwe turi hano inyuma ya kamera umuntu yasimbutse igihuha yaravuye gusambana kuki mu mitima yacu hahita hazamo ngo basambanye nkaho babonye nkanjye mama Charlene nkaho babonye irimo twumvikana nkanjye mbonye iriya video umuntu yasimbutse aravunitse nta kindi nabonye nicyo twabonye yasambanye buriya yasambanye iri hehe hariya ku buryo ndibuze nkamushinja icyaha ini twakwifatiye saba imbabazi wasambanye dukurikije ibirimo mbwije ukuri dukurikije ibiri muri video nta busambane burimo ubusambanye burimo oya rero buriya hari ibintu mwebwe mutajya mutekereza uriya muntu aricara nawe akavuga ku bandi inde uwo muntu muri kukuvuga nanone turi kumwe hano rero ibintu turi gukora ntabwo turi kujya kwitura abantu ibyo badukora ntabwo ari ukwitura abantu buriya nimba wicara ukavuga abantu
nawe igihe cyawe iyo kigeze abantu barakuvuga. Rero nimba yumva ko we nta kosa afite we nyirubwite, kuki adahaguruka ngo aze abwire Abanyarwanda ngo navunwe n'iki ko yabashije kuvuga ngo ndarwaye, kuki ataza ngo avuge ngo ibintu bari kumvuga ni ibihuha, navunwe n'iki, impamvu nirutse nsotaso udukingo n'imikoki n'iki n'iki, akaduha ukuri noneho tukabasha guceceka. Yego, nibyo ndabyumvise. Hanyuma ikindi kibazo, uri umubyeyi kandi amabanga y'ingo urayazi cyane ko ibiganiro mukora byerekeranye n'ingo. Ndabizi ko hari abatega bakaza kubareba, ndabizi ko hari abumva babona baha impano bitewe n'umumaro wabamariye. Sibyo? Umubyeyi araje akwizeye nka mama buryohe, akubikije ibanga ry'urugo. Sibyo? Kandi nimba hari ikintu gikomeye muri ibi bihe mbabwiza ukuri, ni ukubura umuntu uruhukiraho cyane ngo umubwire agahinda kari mu mutima wawe. Kandi nta muntu muri iyi si n'umwe udakeneye umuntu abwira. Umuntu ashobora kukureba akavuga ati mama buryohe nabonye avuga ibyango, reka njye kumubwira agahinda kawe. Umunsi uzamufata, uzafata utamufashe we. Umunsi uzafata mama Charirene, we mama buryohe, ukazana mama Charirene ngo mama Charirene turi inshuti, ibyo bimeze gutya na gutya, ukanzana ku karubanda. Hari umuntu uzongera kuza kukubitsa ibanga muri bwa buzima, azavuga turiya mugore none nanjye yazanyitura nk'ibya mama Charirene. Hanyuma rero mumbabarire mufashe iki kintu, reka mbyemere ko bira bintu byakozwe. Kuko njye sinje kurenganura Sabe, sinje no kumurenganya, kuko ubuzima bwe buri prive, ntago mbuzi. Hanyuma ibintu byose abantu babonye, ibyo bafashe, ibyo tubitse, tubizane kuri kamera, ese tuzanye iki, bitumariye iki? Nimumbwire muri make umuntu wazanye iriya video, ikintu yubatse muri rusange, kuko intego yacu uko biri kose niyo kubaka. Bibaye atari ukubaka papa buryohe, waba uri mu nyungu zawe n'umugore wawe mwenyine, ariko muri rusange mu Banyarwanda ntacyo waba ubamariye. Kuba kuri mama Charirene mbaye nje kugira ngo nirire n'inywere byonyine, byaba ari umumaro wanjye n'abana banjye bitari muri rusange. Iriya video kuyishyira hanze, umuntu wakameye n'umuntu wabinyanyagije akabyagura, mumbabarire mumbwire ikintu yigishije Abanyarwanda cyangwa isomo ryiza ririmo. Nanjye noneho ningira ibyo mbitse ngiye suka ngo ibyo bazamu bajya nabimpa mama Charirene wabinshyiriye hanze, shyirira hanze runaka, burya nanjye byagenze gutyo, numve ko hari akantu keza kaba karimo, nanjye ibyo afite mbisohore, n'ibindi biri inyuma, n'ibindi biri gushakishwa. Muzi ko abantu bageze ku rwego rwo gutanga amafaranga kugira ngo ibintu nka biriya bikorwe? Njye mbivuze mbi kuko nanjye barabinkoze. Amahirwe ni uko batari kumfa, hari ahantu umuntu atafatira. Nimusubize icyo kintu tuyasohore, harimo izihe nyungu kugira ngo n'abandi bari inyuma nabo n'ibyo babitse babizane. Njyewe icyo navuga kuri icyo kibazo tubajije, nabivuga mu buryo bubiri. Uruhande rwa mbere rwose ni umuco mubi, ni ikosa gusohora video nk'iyo. Urundi ruhande ndagenda mbisobanura, urundi ruhande rwa kabiri nanone mwumva nibyo, ubwo ndaguha impamvu. Yego. Icyambere nakubwiye nti umurunkongo rwose abakoze amahano gusohora video nk'iyo. Impamvu ni iyi, harimo ingaruka ku miryango y'abo bantu yasohoye. Uwo muntu yasohoye ukarubanda afite abana, afite umugore, afite ba nyirabukwe, afite ba sebukwe, afite abavandimwe, afite ba nyina, afite bashiki, bafite bake, n'abantu bamukunda, n'abantu n'inshuti twese tumukunda. Iyo ufashe ingeso ye nk'iri itari nziza ukayishyira hanze, hari ibintu busenye, cyane cyane nk'umuryango we yubatse we batari babizi ko umwana we yagiye no ku ishuri ngo dore wa
wa mwana ufite mama we bafatiye aha cyangwa papa bafatiye aha umugore we wagenda menya anuritse n'umutwe na wa mubyeyi nawe agenda nawe afite ipfunwe ry'umwana we bafati barekanye privé izo nizo ngaruka zirimo ari nayo mpamvu mvuga ngo rwose ntibyakagiye hanze umuntu nk'uwo nguwo abakoze ikosa rikomeye umuntu abunda agomba gukurikiranwa umuntu nk'uwo nguwo agomba gukurikiranwa noneho dore icya kabiri mvuze ati ruhande rumwe nabyo ni byiza ari mpamvu navuze gutyo nge papa buryohe mita mbonera misomo eh kugendaga eh niba nagendaga gutya ewa ntangira gutya eh uyu munsi n'uyu ejo ni nje nawe hari abari kukubara ejo n'ubagucuruza n'abatwa basitari batugende hari umuntu ahantu ucuruza abandi nawe niko bashaka kugucuruza niyo mpamvu buri ruhande rumwe mbabonye misomo yego uyu munsi ni sabe bibayeho bye kandi uyu munsi ni papa buryoshye niyo mpamvu mvuze ku ruhande rumwe nanone tuba tubonyemo nisomo ariko ubundi kusantaje nini niyo igiye kwangiza nibyo bigiye kwangiza ya kubaza na sheri wanjye buryoshye amubonye ariko mbaza ndagusubiye kode rero ndeko ari kumvugisha ukuri ayo bakabizu araza kumuburenganzira n'uwabakubita mwebwe nshaka n'uwabakubita amapingu ntiyabashobora tuzakugisha no gusomana abantu bo kuri mama Charlene mutwihanganire hanyuma umugore wanjye asoma ntabwo ari haba none bakisezanye imbere y'Imana imbere y'idarapo n'imbere n'umugisha ragati ku babyeyi ntacyo bitwaye umusoma ikibi ni ukurengera bya bindi byo mu buriri ariko niba biza batatu sherwanye mwihorere yego nta kibazo byose ni byiza n'ubundi kwikomeza ntacyo bijya byungura ahubwo ndashaka kubaza mama buryoshye n'ubuhe butumwa wagenera umubyeyi wafashe iyi video akayishyira hanze n'abandi bazibitse benda kuzirekura nyuma ya ziriya kuko hoya apana ziriya izindi n'abandi ibi ni ibintu nababwiye ngo birimwe amafaranga ntabwo byahagarara yego abantu bazibitse n'abandi noneho bari kugenda batanga amafaranga uzanekera uyu mu nteretere kuri video kuri audio mu chatinge kugira ngo tubone ibyo tuzana hano n'ubuhe butumwa waba hano na bura rero tujye dukora ibintu ariko dushyiremo n'ubumuntu rwose nubwo basohoye amavideo tugacuruza hagashya abantu bakavuga icyo bashaka ariko reka nkubwize ukuri ijambo ry'Imana riravuga ngo ibyo utakorera mugenzi wawe ibyo utakwikorera ntukabikorere mugenzi wawe ni ukuri mama Charlene umfashe nkanjye wayishyize hanze umfashe nanjye ukabinkora umugabo wanjye ari muri buriya buryo uzi ukuntu wababara bura n'ujya ujya guhemukira mugenzi wawe jya ubanza utekereze ngo ari uwanjye biriya bintu biri kubaho imiryango isi yose iri kumwota byagenda gute ugire ikintu cy'ubumuntu muri wowe nimba umuntu namwanga cyangwa mufitanye n'ibindi bibazo niki wateye ntambwe ukagenda mukabikemura akugira ngo ufate umuntu umwanike muri kariya kageni nsanga rero ngiye biriya bintu pe ntago bikwiye ni ukuri ntago bikwiye mu muryango nyarwanda nimba ufitanye n'umuntu ikibazo mwegera ugikemure aho kugira ngo uhore ukoresha uburyo bwose ngo nzabone ikintu kimuseda na wasebye koko ntekereza ko umuntu wakoze biriya bintu afitanye ikintu na sabe pe kandi gikomeye kitari cya hafa bagomba kwicara ubwabo yego bakagikemura twebwe tutanabizi kugira ngo biriya bintu bizarangire yego urakoze cyane hanyuma nonaha papa buryoshye birumvikana sabe arababaye ahubwo tumwihanganishe naho ari rwose nicyo nashakaga no kuvuga sabe arababaye
kuko n'umuntu wese ufite ubumuntu si ngombwa ko tuba dufite icyo dupana si ngombwa ko dufite ibyo duhuriyeho umuntu wese ufite ubumuntu wabona uburyo ukuguru kwa Sabe kwabaye ntiyatinyuka gufata iriya video ngo ayivugireho amagambo yo gukomeza kujombamo icyuma erega turashaka ibirayi hanyuma nkanona ha aka kanya ubutumwa wa Hasabe n'ubushye cyangwa se muri rusange abantu bafite ubumuntu cyangwa abakunzi ba Sabe bakwiye gukora iki Sabe akwiriye iki aka kanya mu gihe arwaye kuri yameze kuriyo Sabe iki nakuriye kano kanya ntabwo ari izi nkuru zirimo zitredinga muri ino minsi zimu buri muntu aza akavuga ibye kandi bimushengura ubundi Sabe kano kanya akwiriye ihumure yego kumuba hafi biriya icyambere nta n'uwamufashe yego yafashwe yububa cyaka nibaza nandi yako nta wamenye ariko nta muntu wiruka nta kimwirukanye yego yanahunga n'ibindi bitari ubusamba yahunga n'abagiye kumuniga ni gute ujya muri business ukajya mu duhegeri umuntu cyakora wajya ngo nawe yakwimye hari ikomereze ariko gye ntacyo namu ikomereze nawe ntacyo agusabye ahubwo mama Charlene wasanga yaramuhaye ariyo mpamvu ari kumuvugira nivugiye aka kanya nk'abantu dufite ubwenge tuzi Imana dufite indangagaciro za kirazira yego urumva twagombye kuba hafi Sabe mu gahinda afite kimvune dore ko amakuru ari kuduha kiramvune ikomeye niyo makuru turi kubona yego rero warumbajije ngo akwiriye ihumure kumuba hafi yego kumuba hafi rero nta handi no gukora ibiganiro nk'ibingibi bimuhumuriza gufatirwa muri biriya atanabifatiwe imongo tubibona amaso ku yandi biriya nta n'uwo bitabaho na gipapa buryohe byambaho mfite umubiri birashoboka ko satani yantera nkabigwamo satani nimukamurenganye mwamwihagurukije wanyu nta bahagurukije ikisi satana ararengana mumubwire usibye ko ntabyo ujye ukora kose papa buryohe namuvuganira ariko reka nkubwize ukuri abikoze hano hari n'uwagura litiro eshanu z'ubuto rwose ntuzanapime noneho nawe ni irihe jambo wabwira uriya mugore wa Sabe ahubwo disi umugore we wanamukunda rwose umugore wa ariko bahite batandukana nkuko njye wa ariko ubundi yanamureka akigumira muri letaje wenyine nukuri reka nkubwire njye ko ibintu uri kuvuga ari brag umva munyihanganire sinari nzi ko mama buryo hari uko ameze njye nari kuzana papa buryo wenyine rero kuri babasha reka nkubwize ukuri njye nazi umuntu ubabaza undi nukuri sinjye kukubeza bitari brag uhaye umugore yego mada uriya mugabo yaragusebeje pe sintinya kubivuga yaramusebeje ijana ku ijana agusebereza umuryango agusebereza abana noneho agasomborotsa uzi umuntu ugusebya ku bantu b'inshuti mwirirwana muziranye ubona niya musebya ku wundi wo hirya yego atari abantu birirwana baseka bafata nk'umuryango yego yaramubabaje icyo nikivuyeho nyaha mu butumwa rero noneho rero wa mugore we mwiza w'igikundiro umunyarwanda yavuze ngo ubuze uko agiragwa neza uriya mugabo nubwo yakubabaje nakira akaza agaca bugufi yego wirengagije imitungo yayije ajyana muri za ziriya ngore wirengagije ibyo wagukoreye byose agaca bugufi akagusaba imbabazi iyo umuntu ajya mu buraya n'ubundi imitungo irarayijyana n'ubundi imbabazi nawe yamubabarira ataranamusaba imbabazi dore yifashe nk'agakombe k'abana amubabarira niriya mikingo yasimbutse amuse ubu se umugore ntazajya ahita ati dore reka mwibwirire mada sinakubwira ngo usenye ko ufite abana n'iki n'iki ariko umugabo wanamwirukana ugasigara muri rataje wenyine kandi ukabaho neza uriya mugabo naza agaca bugufi dore ko abagabo bangana kuri abatajya bacana bugufi bivuge witonze neza ariko
naza agaca bugufi akagusaba imbabazi hejuru yo kugusebya, hejuru yo kwirwa yigira rambo mu bisheke, hejuru yo kwitwara nabo akagusebya muri turadukobwa muziranye, agaca bugufi akagusaba imbabazi. Uzamubare ariko ntuzamubabarire cyane, mbese byanyirarureshwa. Icyakora abagore baragwe byanyirarureshwa tu byanyirarureshwa. Noneho wenda ndashaka gusoza, buri wese yavuze uko abyumva, buri wese yavuze uko abyumva, no nabagenda babivuga buri wese ari kubivuga uko abyumva cyangwa nuko bimeze. Erega nakageso ntawe ndi buvebe, hanyuma none ariko nanjye ntago ndi busoze, ntago ndi busoze, ntafite icyo mvuze. Icyo navuga mu ruhande rwanjye, hano ni ugusangira amagambo, hano ni ugusangira amagambo, ntago ndi umunyamakuru. Icyo nshaka kubwira abantu nuko iriya video yasohotse nta kintu kirimo cyatuma tubamba sabe. Hanyuma ariko ikindi naho haza andi ma episode, noneho mugafata igikorwa cya nyacyo mukajya kamera ari kubikora nuriya muvandimwe, naho mwaba mwamufashe, naho mwaba mwabibonye, ntago byari ngombwa ko mubizana. Hanyuma njyewe ntago mbabajwe na Sabe aya masaha, umuntu mbabaje ni umuntu wafashe iriya audio, iriya video akayizana hanze. Uko biri kose umwana wa Sabe uzabibona ni umwana wa Kirere uzaza agasanga nyina yakoraga akazi ko kwanika imiryango, aba bana ntawe uzaseka undi, niko ndi kubyibwira. Hanyuma ikindi, hari ikintu kiba gitangaje kandi kibabaje kumva ngo umuntu yasambanye byonyine, ukagira ngo muri iki gihugu cy'u Rwanda nibwo bwa mbere inkuru y'ubusambanyi hageze. No mustari wagira ngo niwe wa mbere ubikoze, wagira ngo nta wundi wabikoze, nta n'uzongera kubikora. Ariko ndashimira Yesu, hari ijambo yavuze ngo utaragikora naba ari we uri mu banzi bwe. Kandi bose barirebye basanga nta n'umwe utaragira gute utaragikora. Aka kanya rero ndashaka kubwira Sabe, njyewe Sabe ndacyagukunda, ndacyagukunda n'umuryango wawe n'umugore wawe ndabakunda. Imana ibabe hafi kuko nta muti nabaha nabona. Umugore wawe akomere, arimo kunkurikirana ndabizi, akomere yihangane. Nkuko papa Buryohe yabivuze, ikintu Sabe akeneye nonaha, murabona arwaye ukuguru, akeneye kwanza gukira. Yamara gukira ubu ni ukumurwaza, mumurwaze ntazagira umuntu wanga Sabe, kuko ntago Bibiliya ivuga ko abanyabyaha tubirukana tukabaca tukabamenesha. Ivuga ko ubundi ujye witondera umunyabyaha n'umunyabyago, ibyaha biraza umuntu akabyihana, ibyaha biraza umuntu akabyihana agakizwa, ibyago biraza bigashira hakaza ibyiza. Kwegera umuntu, kumuganiriza, kutamuhahamura, kumukunda, kumwereka urukundo ni bimwe mu bintu bishobora kumufasha gufata undi murongo naho yaba yakoze amakosa. Hanyuma rero ndabashimiye, ndabashimiye mwakoze. Papa Buryohe ndamushimiye, na mama Buryohe, ariko by'umwihariko ntago njya mvugira mivumbi kumuvumba. Shimiye papa Buryohe kubw'ibitekerezo yazanye. Bintwaye iki? Bintwaye iki wada? Imana iguha umugisha. Hanyuma abantu mufite imyumvire nk'iya Buryohe, mama Buryohe, mwese mutangire mubigabanye, njyewe ariko abafana ndabafite ibitekerezo nk'ibya papa abafite. Ariko uriya ni umuntu utakwiye kuvugwa, abandi birirwa bavuga. Twashoje.